Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi, nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Uyu munsi ndagira ngo nganirize abasore, ni kenshi mbona comment aho munsigira mumbwira muti Natasha, kubera iki dukundana n'abakobwa bamwe na bamwe ugasanga iminsi itatu cyangwa icyumweru kimwe atangiye kunsaba amafaranga? Uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ingaruka zabyo, ubundi nguhereze imyifatire mu by'ukuri iranga uyu mukobwa. Video iri kurangira ndaguhereza inama uzahorana mu bitekerezo byawe iteka, igihe umukobwa akwegereye ashaka kugira ngo mukundane. Reba video yose wirangize kugira mu by'ukuri uze kunyurwa n'izi nama ndaza kubaha. Video irimo irarangira. Dore ingaruka ya mbere ikubaho wowe musore mu gutanga amafaranga ku mukobwa buri gihe iyo ugiye mu rukundo nawe. Ibi bituma uta umutwe ukumva yuko udashobora gukundwa hadakoreshejwe amafaranga. So ni hahandi wumva yuko wowe musore kugira ngo nkundwe, kugira ngo numve yuko mu by'ukuri mpawe agaciro muri uyu mubano uyu n'uyu, nuko ngomba kubanza nkatanga amafaranga. Ukabona ibi rero birakudindije. Ni hahandi wumva yuko wicara ukamara n'imyaka n'imyaka utari washaka, kuko wumva yuko nta mukobwa n'umwe uzagukunda cyangwa se nta mukobwa uzemera kubana nawe kubera yuko udafite amafaranga. Urumva yuko biragenda bikakumugaza mu mutwe bitewe n'uko wegera ba bakobwa muri makeya bafite ya mico igushyira muri uyu mwanya utakwiye kuba urimo. So si byiza rero guha abakobwa buri gihe cyose amafaranga, kuko nawe bikugiraho ingaruka. Ikindi ahangaha muri makeya usanga yuko iyo uha umukobwa amafaranga bituma uyu mukobwa anebwa cyane, aho kugira ngo akoreshe ubwenge karemano Imana yamuhaye ugasanga yicaye aho ngaho wamubona uwo ari we wese yakoresha ubwo bwiza bwe cyangwa se uko ameze kugira ngo mu by'ukuri abone amafaranga. Urabona yuko niba uyu muntu umufitiye gahunda cyangwa se ufite proje runaka ejo cyangwa ejo bundi yaba n'umudamu wawe, urabona yuko mu mutwe we usa nkaho urimo urahangiza bitewe n'ayo mafaranga urimo uramuhereza. Biratuma adatekereza, biratuma atashakisha hirya no hino, akura amaboko mu mifuka kugira ngo arebe niba hari icyo yakora cyatuma yinjiza ayo mafaranga. Uzigisha umuntu mu by'ukuri kuroba aho guhora umuhereza ifi umunsi kuwundi. Ikindi ahangaha uzasanga ni wowe uzahora ukora ubuzima bwawe bwose. Urumva ni hahandi usanga muri make ya stress uzihorana ijana ku ijana, kuko uwo muntu niba waramumugaje mu mutwe umwereka yuko atagomba gukora, ahubwo agomba kuba ya kwicara aho ngaho ugahora umutamika buri munsi, ni ikintu kimwangiza mu mutwe. Iyindi ngaruka ahangaha iyo umukobwa abona yuko umuhereza buri gihe amafaranga muri makeya, bibanda gusa ku cyo ubahereza ariko ntago bareba icyo ufite mu mutima ushaka kugira ngo usharinge n'uwo mukobwa. Wowe ufite urukundo nyakuri, ariko umukobwa arareba mu mufuko wawe, arareba icyo umuhereza ariko ntareba ikiri muri wowe. Rwa rukundo umufitiye muri makeya ntarwo aguhereza, ahubwo yishakira ibyo bintu. Iyo rero nayo ni ingaruka mu by'ukuri yo gutanga cyangwa gusesagura amafaranga uyahereza abakobwa. Ikindi ahanga icyo ugomba kumenya nuko iyo ukundana n'umukobwa umeze uku nguku, ni ukumenya yuko muri makeya uramusaranganya, ntago ari uwawe gusa, kuko imyifatire ngiye kubahereza uraza gusanga mu by'ukuri yuko uyu mukobwa si uwawe gusa, ahubwo afite n'abandi benshi. Dore ya myifatire itanu rero iranga umukobwa muri makeya urimo uragukoresha gusa yishakira amafaranga. Uzasanga ari wowe umwiruka cyane inyuma aho kugira ngo nawe akwereke yuko akwitayeho. Yes, ni wowe uzasanga ushyiramo eforo nyinshi cyane wirukanka kuri uyu mukobwa umwereka ya amafaranga, witwaza yuko mu by'ukuri mu gihe uyamuhaye urabona buri kintu cyose. Umukobwa ikintu kiba kiri mu mutwe we ni ukuvuga yuko numpereza amafaranga nawe ndaguhereza buri kintu cyose wifuza. Urabona yuko
usa nkaho urimo uragura. Iki rero nicyo kizaranga uyu mukobwa. Nubona yuko agutera ibibazo byinshi cyane mu gihe utamuhaye amafaranga, urugero niba ari ukuryamana, urabona yuko niba utamuhaye ya madorari muri makeya, nawe hari ikintu ashobora kuba yakwima, kandi ukabona yuko urabangamiwe. So ahangaho uri kugura, ariko ntabwo ari ikintu kije kiri natirere. Ikintu cya kabiri, ahangaha nta na rimwe uzabona yuko uyu mukobwa yifuza nibura nawe kuguhereza nk'uko ubikora. Kuguhereza iki? Urugero, niyo byaba ari impano ntoya cyane wabona mu by'ukuri imuvuye ku mutima, niyo byaba ari akantu gato k'urwibutso yagura ngo aguhereze, uyu mukobwa nta mutima wabyo abigirira. Icyo aba ashaka gusa ni ukubona yuko ugira icyo umuhereza muri makeya cyamunyura umutima, muri we yumva yuko yahabwa aho kugira ngo we agire icyo atanga. Icyo rero ni ikintu kizamuranga mu by'ukuri, kizaguhishurira yuko uyu muntu uri kugendana nawe mu by'ukuri ni uwo kugira ngo yakire gusa, ariko gutanga ntago bimurimo habe na gatoya. Ikindi kintu kizaranga uyu mukobwa, uzasanga ibintu afite muri makeya birahenze cyane. Sinzi uko waba uhagaze, ariko witegereje telefone ye, witegereje imodoka agenderamo, witegereje aho aba, witegereje ubuzima abayemo muri makeya buri hejuru cyane ugereranyije n'uburyo wamutekerezaga, urabona yuko nta kazi afite, urabona yuko mu by'ukuri nta mashuri afite ahambaye ku buryo wavuga uti aya mafaranga ava hehe. Iki ni ikintu cyakagombye kuba cyagufungura amaso, witegereje ibyo bintu byose biri iruhande rwe, telefone ashobora kuba afite iPhone ikomeye cyane, wowe wifite gatoroshi, ushobora kuba ufite imodoka igenda ikururuka buhoro buhoro, ariko we afite ya yindi iri mu rwego rwo hejuru. Wakwibaza uti ni ukubera iki? Ni uko agukeneyeho iyo soko y'uko wamuhereza buri munsi buri munsi. Icyatuma yishyura iyo iPhone ye, icyatuma yishyura apartema abayemo, icyatuma abaho mu buzima yifuza. Icyo ni ikintu rero nacyo cyakagufunguye umutwe mu by'ukuri, ukamenya uti ese uyu mukobwa mu by'ukuri ni ikihe kintu anshakaho. Ikindi kintu kizamuranga ahangaha, uzasanga ni wa muntu mu by'ukuri uhozaho tujuru agushakaho ubufasha, ntabwo ari wa muntu ukuzaho rimwe. Ubona yuko ahorana za excuse nyinshi cyane, akubwira ati oh ikibazo cyabaye gutya na gutya, nkeneye iki n'iki, oh mfite ikibazo iki n'iki n'iki. Urabona yuko akuzanira ibibazo gusa tujuru, kuko akeneye yuko ukemura icyo kibazo cye ukoresheje amafaranga yawe. Utarebye neza uzasanga umufuko mu by'ukuri uhise upfumuka kano kanya, bitewe n'iyi myifatire y'uyu mukobwa ndimo ndakubwira kano kanya. Ikintu cya nyuma ahangaha kiranga uyu mukobwa, uzasanga yuko abantu bose adatinga cyangwa se abantu yabanye nabo mu bihe byashize, tujuru uzasanga bari bishoboye cyangwa bari babantu mu by'ukuri bafite ikintu. Niba winjiye mu buzima bwe ukamenya uti yakundanye na kanaka byari bimeze gute, uzasanga ba basore bose yakundanye nabo muri makeya bari abasore bifashije, kandi yari capable yuko yabakura ibyo byinyo cyangwa se yabavanaho ayo mafaranga. Mezami, ni iki ngiki ukwiye gufunguraho amaso? Nta kindi ukareba uti bimeze gute, uyu mukobwa mu by'ukuri ni urukunda nshakaho cyangwa se n'uyu mufuko wanjye afitiyeho target? Ibyo byose rero ugomba kubireba kurikije muri ibi bimenyetso byose maje kuguhereza bitanu. Inama ngiye kuguhereza wowe musore nuko ntuzarangazwe nuko uyu mukobwa ateye gutya na gutya, cyangwa se afite imyitwarire imeze gutya na gutya, cyangwa se agutwara mu rukundo muri ubu buryo. Ahubwo uzarebe ikintu kiri mu mutwe we, nicyo kizubaka abazagukomokaho ejo hazaza. Iki ni ikintu niba muri makeya utari aho ngaho ngo urimo uraryoshya cyangwa se urimo uraplaying amagame, ariko ufite gahunda ku mukobwa ushaka kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi azavemo umuntu muzabana ubuzima bwawe bwose, uzagendere kuri iyi nama kuko izagufasha cyane muri makeya kuba aricyo ureba, aho kugira ngo wibande ku bintu ubona biri
accessoire simbizi ni ibintu bidahoraho sibyo ushaka kubona uyu munsi nteye gutya ariko ejo nkazahinduka ariko mu mutwe wanjye ibitekerezo byanjye niba ubona yuko biri mire yuko muri makeya hari aho byatugeza twembi njyewe nawe aba ari cyo kintu uzashyira imbere uzareba ute se uyu muntu ubu burere ari kunyereka ejo cyangwa ejo bundi abana banjye nibaza ni gutya bazamera sibyo ibyo bintu byose ugomba kubireba akaba ari byo ushyira imbere cyane mu gihe urimo uradatinga umukobwa ikindi shaka umukobwa uzagufasha kugera ku nzozi zawe aho kugira ngo urebe ba bakobwa baza bashaka kugira ngo binezeze gusa mu gihe gitoya cyane umukobwa ufite gahunda uzabona nta n'umunsi n'umwe azemera yuko spending amafaranga like urimo uramena amazi uzasanga agerageza kukwereka ati ahubwo aho kugira ngo dukore kiriya reka dukore iki ngiki kuko ndabona ari cyo gifite inyungu cyangwa se cyadufasha gusevinga ejo hazaza heza sibyo ntabwo uzasanga ari umuntu spending gusa ahubwo uzasanga ari umuntu usa nkaho ashaka kugira ngo muzigamire ejo heza hazaza uzarebe kandi umukobwa muri makeya ufite umutima wo kubaka haba mu byiza ndetse no mu bibi abakobwa nk'aba ngaba bose maje kubahereza iyo haje ibibazo ni babandi bavana makarenge kabo hakiri kare ukabona yuko bagutayaho ngaho hahandi twavuze ati mu byiza no mu bibi urabona yuko bo ntago babishobora kubera yuko icyo bari bashatse icyo bifuzaga no kubona ayo mafaranga cyangwa se bakabona bya bindi byatuma abanezeza umutima wabo you know baspendinga cyangwa se bakora ibi tuma bagaragara neza hanze ariko muri bo ntabwo abo umuntu bafite you know bareba ibi tuma banezerwa no hanze cyangwa se bishimirwa no hanze ariko ntago bazi kubaka se kwa so ni ikintu ugomba kupengaho attention cyane mu gihe urimo urashakisha umukobwa muzima muri makeya muzarambana akaramata yes nibi bintu rero nari mbafite uyu munsi nizera yuko hari uwo birafasha kandi niba bigufashije wibuke guha iyi video thumbs up we sharing kugira ngo ibashe kugera kure cyane ndetse muri makeya turebe yuko yafasha abasore bari hano hanze bahora bahura n'ikibazo cy'abakobwa babajyaho gusa ari ukugira ngo babakureho amafaranga nta rukundo muri makeya babashakaho murakoze cyane rero turi kumwe Imana ibakomeze cyane aho muri hose ciao ciao bye bye.